mbaye gaze nshuti wakoze bampaye ruti rwanda umuherere ku isi hose mbifuriza amahoro imigisha ndetse no guhamuka mu byo mukora byose tutinze rero reka nterekeze muri nkuru yakomeje kugenda icaracara ku mbuga nkoranyambaga ku mugoroba w'itariki cumi n'eshatu z'ukwezi kwa gatanu bibiri na makumyabiri na kane ni inkuru iyo bita barikana aho Ribu yamufunze azira gutunga intwaro ku buryo bunyuranyije n'amategeko urwego rw'ubugenzacyaha rib rwafunze barikana eugene wari umudepite mwineke ishinga amategeko y'u rwanda aho uyu mugabo akurikira nko gutunga intwaro mu buryo bunyuranyije n'amategeko ubwo yabazwaga kuri uku gutunga intwaro uyu mugabo yahise avuga ko yazitunze akibana n'abasirikari ariko akibagirwa kuzisubiza kugeza ubudepite barikana fungeye kuri sitasiyo ya rib ya remera mu gihe iperereza rikomeje ngo hagaragazwe uburyo yazibonyemo n'impamvu yazitunze atabyemerewe n'amategeko rib yatangaje ko yibutsa abaturarwanda ko gutunga intwaro ifite amategeko abigenga ko kandi unyuragije nayo uwo ari we wese aba akuze icyaha ndetse agakurikiranwa nk'uko amategeko ahana mu rwanda abiteganya Depite barikana yabaye umudepite kuva muri bibiri na cumi na gatatu mbere yaho akaba ari umuyobozi mu biro bya minisitiri w'intebe hagati ya bibiri na cumi na bibiri na cumi na gatatu kuva muri bibiri na gatatu kugeza muri bibiri na cumi na gatatu uyu mugabo yari umunyamabanga uhoraho muri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu mu gihe ryari perezida wa perezida ya Kibungo hagati perezida wa perezida wa perezida icyenda perezida wa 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 u Rwanda rwavuguruye itegeko ryerekeye intwaro ryo muri bibiri wa kuko rwashaka gusubizamo ibyaha n'ibihano byari byaravanwaho muri bibiri na cumi na kabiri bigashyirwa mu gitabo cy'amategeko ahana ndetse no kubahiriza ibiteganywa n'itegeko nshinga polisi y'igihugu yatangarije igihe ko kuva muri bibiri na cumi n'umunani kugera muri bibiri na makumyabiri na kabiri mu rwanda nta musivili wari wagasaba gutunga imbunda ngo ayibone kuko hari amateka agomba kujyaho kandi atarajyaho amwe muri ayo mateka harimo irigena igiciro cy'amafaranga yakwa ushaka gutunga imbunda irigena uburyo umuntu yabona imbunda ntaho yayikura irigena amahugurwa yo kuyikoresha n'umubare w'amasasu atangwa ku wayemerewe muri bibiri na makumyabiri na kabiri umuvugizi wungirije wa polisi y'u rwanda yavuze ko nta musiviri utunze imbunda mu rwanda kuko n'abari bazifite bari barazihawe hagendewe ku itegeko rya bibiri n'icyenda ariko bakaba bari basabwe kuzisubiza ubwo hari hagiye kuvugururwa itegeko icyo gihe yaragize ati kera barabikoraga ariko kuko itegeko ryavuyeho barazisubije kugira ngo bategereze ibyo itegeko rishya riteganya ubwo havugurwaga itegeko wari minisitiri w'ubutabera joseph ntibusinge yavuze ko ibisabwa umuntu kugira ngo abe yatunga imbunda cyangwa acuruza intwaro mu rwanda ari ibintu byinshi cyane bitoroshye kugira ngo umuntu abyuzuze mu magambo yagize ati ikenda cyereka ko ni hafi ya imposible ko bidashoboka kugira ngo ucuruze kugira ngo umurike aho ushaka gucururiza n'iteka rya perezida rivuga ko uko bigomba gukorwa ibyo umuntu agomba kuba yujuje agahabwa uruhushya rwo gutunga no kugendana imbunda gutunga imbunda ku buryo ubwo aribwo bwose uretse izigenewe ingabo z'u rwanda polisi y'u rwanda n'izindi nzego zibyemerwa n'amategeko bigomba uruhushya rwanditse rwanditswe rutangwa n'ubuyobozi bukuru bwa polisi y'u rwanda kugendana n’imbunda uretse izigenewe ingabo z'u rwanda polisi y'u rwanda n'izindi nzego zibyemererwa n'amategeko bitangirwa uruhushya rwanditse itegeko ryemewe uruhushya rwo gutunga no kugendana ibunda umuntu wujuje ibi bikurikira umuntu wasinyanye amasezerano na polisi y'u rwanda yemeza ko aramutse ahawe imbunda amasasu yazo n'ibindi bijyana byo atazabikoresha mu buryo bunyuranyije n'amategeko abagenzi bafite icyemezo cya leta y'igihugu cyabo cy'uko imbunda amasasu n'ibindi bijyana nabyo bigenewe gukoreshwa nabo ubwabo gusa ibigo by'abikorera bishinzwe gutunga umutekano gucunga umutekano ibisabwa kugira ngo umuntu yemerewe gutunga no kugendana imbunda agomba kwandikira ubuyobozi ba polisi y'u rwanda agaragaza impamvu asaba gutunga imbunda kuba ari inyangamugayo kuba afite n'imibu y'imyaka makumyabiri n'umwe y'amavuko kuba afite icyemezo cya muganga wemewe na leta cy'uko atarwara indwara zo mu mutwe hari kandi kuba afite icyemezo cy'uko azi gukoresha imbunda gitangwa na polisi y'u rwanda kuba atarakatiwe burundu igihano cy'igifungo kingana cyangwa kirengeje amezi atandatu kugaragaza icyemezo cyo gutunga no kugenda n'imbunda cyemewe n'amategeko ku munyamahanga wagihawe icyakora ubuyobozi bwa polisi y'u rwanda bushobora kudatanga uruhushya rwo gutunga cyangwa kugenda n'imbunda umuntu wujuje ibisabwa n'iri tegeko yemerewe gutunga imbunda imwe igenewe guhiga siporo cyangwa kwitabara icyakora ubifitiye uruhushya rutangwa n'ubuyobozi bwa polisi y'u rwanda ashobora gutunga imbunda irenze imwe iri tegeko risobanura ko gutunga imbunda ku buryo ubwo aribwo bwose uretse izigenewe ingabo z'u rwanda polisi y'u rwanda n'izindi nzego zibyemerwa n'amategeko bigomba uruhushya rwanditswe rutangwa n'ubuyobozi bukuru bwa polisi y'igihugu cy'u rwanda kugenda n'imbunda uretse izigenewe ingabo z'u rwanda polisi y’u Rwanda n'izindi nzego bitangirwa uruhushya rwanditse rutangwa n'ubuyobozi n'ubundi bukuru bwa polisi y'u rwanda uruhushya rwo gutunga no kugenda n'imbunda amasasu n'ibindi byanabyo rwishyurirwa buri mwaka amafaranga agenwa n'iteka rya perezida perezida polisi y'u rwanda yahawe uburenganzira bwo kwambura by'agateganyo cyangwa burundu uruhushya rwo gutunga no kugenda n'imbunda n'amasaso yazo iyo bikoreshejwe mu buryo butemewe n'amategeko cyangwa mu buryo bushobora guhungabanya umutekano rusange itegeko rivuga kandi ko nta musivili wemerewe gutunga intwaro zigenewe inzego z'umutekano za leta umuntu wese utunze imbunda amasasu n'ibindi bijyana nabyo ntashobora kubigendana atitwaje urushya rubimwemerera ntawemerewe gukodesha gutiza cyangwa kugwatiriza imbunda amasasu n'ibindi bijyana nabyo mu buryo ubwo bwo bwose iyo uwari utunze imbunda amasasu n'ibindi bijyana na byo mu buryo bwemewe n'amategeko apfuye ubuyobozi bwa polisi y'u rwanda buba burabisubirana reka rero uhu ku byaha n'ibihano umuntu wese utunze imbunda yo kwitabara akayirasisha agomba guhita abimenyesha mu nyandiko ibiro bya polisi y'u rwanda bimwegereye kopi yayo ikagenerwa ubuyobozi bwa polisi y'u rwanda utunze imbunda yo kwiga cyangwa iya siporo atanga raporo y'imikoreshereze yayo ku buyobozi buvugwa mu gika cya mbere cy'ingingo mu gihe cy'amezi atandatu umuntu wese wandarika cyangwa uti ntwaro aba akoze icyaha iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'amezi atatu ariko kitarenze ku mezi atandatu ni hazaabu ry'amafaranga y'u rwanda atari munsi y'ibihumbi magana atatu ariko atarenze ibihumbi magana atanu cyangwa kimwe gusa muri ibyo bihano umuntu wese utiza ukodesha ugwateza cyangwa utanga intwaro abakozi cyabo iyo bihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'umwaka umwe ariko kitarenze imyaka ibiri nihazabu y’amafaranga y'u rwanda atari munsi ya miliyoni imwe ariko atarenze miliyoni ebyiri umuntu wese ukora kimwe mu bikorwa biyikurikira gukora cyangwa gutunga intwaro zitemewe kwinjiza cyangwa kubika intwaro zitemewe gucuruza cyangwa gukwirakwiza intwaro zitemewe gukoresha intwaro zitemewe aba icyaha iyo bihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka makumyabiri ariko kitarenze imyaka makumyabiri n'itanu ni hazabuye amafaranga y'u rwanda atari munsi ya miliyoni zirindwi ariko atarenze miliyoni icumi iyo ibikorwa bivugwa mu gika cya mbere cy'ingingo bikozwe n'umuntu wari ufite uburenganzira bwo gukora cyangwa gutunga intwaro ahabwa igihano cy'inyongera cyo kwambura cyo kuba bwamburwa ibihano bivugwa mu gika cya kabiri cy'ingingo ni nabyo bihabwa umuntu wese ufasha cyangwa wohereza undi gukora ibikorwa bivugwa muri iyi ngingo kugira ngo murabyumve rero ibi byose tubigarutseho cyangwa tusomye ibigenye n'ubusesenguzi by'umwihariko bijanye no gutunga imbunda mu rwanda bikaba uh, bijyana na depite barikana eugene wataye muri yombi na ribu ubwo basangagiwe hari imbunda ni ibintu bikomeje kugenda uh, bigarukwaho turakomeza kugenda tuba kuri akuringuru ndetse n'izindi zose zitandukanye mukandida exscribenashep like,